Igor Mabana agiye gusohora album ye ya mbere kuri internet mu gihe isi yugarijwe n'icyorezo gitemerera abantu guhurira mu mbaga nyamwinshi. Umuhanzi Igor yatangaje ko agiye kumurika album ye yifashishije imirongo itandukanye kuri internet nyuma y'uko uburyo kuyimurika imbonankubone imbere y'abafana bitakunze kubera ingamba zo guhangana n'icyorezo cya coronavirus. Uyu muhanzi uturuka muri Kina Music agiye gusohora album ye ya mbere Urakunzwe nyuma y'amezi birasubitse igitaramo cyo kuyimurika. Kuri ubu yasohoye urutonde rw'indirimbo zizaba zigize album anatangaza igihe abakunzi be bazayibonera. Iyi album igizwe n'indirimbo 16 hariho iyitwa Habi cyane, Back, Ndagutekereza, Gake yakoranye na Neri Ngabo, Dia Mashuka, Tourette, Urakunzwe, Ni ukuri, Iyo utegereza, Ubutumwa, Like Him yakoranye na Neri Ngabo, Easy, Back Remix yakoranye na S-Rap, Ni hahandi yakoranye na Riderman, iyitwa Fix ndetse n'iyitwa Uwanjye. Urutonde rw'izi ndirimbo yarushyize hanze ku wa 4 tariki 7 Gicurasi 2022. Uyu muhanzi yageze ati ngiye kuyigurisha ku mbuga zisanzwe zigurishwa indirimbo hafi ya zose. Icyakora na CDs ndakiga uko nzazigurisha ku bantu baba bazifuza bazazibona. Uko wamenye ko izagurishwa album ya mbere Igor Mabano izatangira gucuruzwa tariki ya mbere Kamena 2022. Igor Mabano ugiye gusohora album ye ya mbere ntabwo amaze igihe kinini mu muziki kuko yatangiye kuwukora byeruye mu 2016 akimara gusoza amasomo ye ya muzika mu ishuri ryo ku Nyundo. Yahise atangira kwigisha ibijyanye no kuvuza ingoma za kizungu muri iryo shuri no gukora ibihangano byatumye yinjira mu ruhando rw'abahanzi mu Rwanda. Ni umwe mu bafite ubuhanga buhambaye mu gucuranga no gutunganya umuziki ndetse yifashishwa cyane mu itunganywa z'indirimbo zo muri Kina Music aho akorera ibikorwa bye bya muzika umunsi ku munsi. Album ya mbere Igor Mabano yateganyaga kuba yarayimurikiye abakunzi be ku wa 21 Werurwe 2020 muri Kigali Serena Hotel ariko ntibyaje gukunda bitewe na coronavirus. Uyu muhanzi w'imyaka 25 yaraherutse gushyira hanze indirimbo iri kuri album yise Easy, imwe mu yakunzwe n'abantu benshi mu Rwanda no hanze yarwo. Niba utarakora subscribe kuri OG TV Show, iki nicyo gihe kugira ngo ukore subscribe ubashe kubona amakuru y'ibyamamare yo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Mwakoze cyane kudukurikira, mwari kumwe na Blaze OG TV Show.